Amos ibice bitatu turahera ku murongo wa mbere ngira ngo abenshi twahabonye reka dusome mu izina rya Yesu. Imana ihana Isirayeli, nimwumve iri jambo Uwiteka yabavuzeho mw'Abisirayeli mwe aho umuryango wose navanye mu gihugu cya Egiputa, ati nimwe gusa namenye bo mu miryango yose yo mu isi, nicyo gituma nzabahanira ibicumuro byanyu byose. Mbese abantu babiri bajyana batasezeranye? Intare yatontomera mu ishyamba idafite umuhigo? Umugunzu w'intare warurumira mu buvumo bwawo ari ntacyo ufashe? Inyoni se yagwa mu mutego uri hasi kandi udatezwe? Umutego w'umushibukano washibuka ari ntacyo ufashe? Mbese impanda yavugirizwa mu mudugudu abantu ntibagire ubwoba? Hari bibi byatera umudugudu Uwiteka atari ubizanye. Murongo wa 7, nukuri Uwiteka Imana ntizagira ikikora itabanje guhishurira abagaragu bayo b'abahanuzi ibishwe byayo. Amen. Kadusenga Imana. Mana yacu, turagushima tuguha icyubahiro, waturinze uturindira aho twari turi, ariko wabanye natwe uduhaye umwanya mwiza wo kuba mu nzu yawe. Reka tube nka Dawidi. Dawidi yaravuze ngo narishimye cyane ubwo bambwiraga ngo njye mu nzu y'Uwiteka. Ni mu ikosorero ryawe Mana, reka udukosore n'indorerwamo twireberamo ariyo jambo ryawe Mana. Reka buri mwana wese wageze hano umwuka wera mubera umuyobozi Mana. Mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo twirukanye satani w'umunaniro, satani w'inyota, satani w'ibitotsi, satani wo gupinga n'abandi badayimoni bose turabacecekesheje mu izina rya Yesu. Duhaye karibu umwuka wera. Reka umwuka wera azatuyobore, reka azatuganirize, abana bawe bafashwe, ufite ibibazo bishire, abarwayi bakire, reka ijambo ryawe rigaragare Mana. Turaguhamagaye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha. Muri iki gitondo maze kumenya ko Imana yashimye ko ari njye wizakoresha, nafashe igihe kinini cyo gusenga, abona ikibwiriza ubundi kigahinduka, ariko ndashima Imana ko uyu munsi Imana yampaye ikibwiriza cy'umuhanuzi. Ni inyigisho umuhanuzi yabwirije amaze gusoma muri Amos 3 igice cya mbere kugeza ku murongo wa kuva ku murongo wa ibice bitatu kuva murongo wa mbere kujya kwa 8. Nkaho natwe twasomye umuhanuzi yakuye mu ikibwiriza, akibwiriza mu rurimi rw'icyongereza, the way of true prophet of God. Tufite amahirwe tugifite mu rurimi rw'igifaransa, tibiza tugora gushyira mu Gifaransa la manière d'un vrai prophète. No mu Kinyarwanda nagize amahirwe ngibonamo imikorere y'umuhanuzi w'ukuri. Umwuka wera yashimye ko uyu munsi tusubiramo ikibwiriza cyangwa inyigisho, biravanze byombi. Umuhanuzi yabwirije ku itariki 13 z'ukwezi kwa 5 1962, ari ni mugoroba, ari mu gitondo mate niyo iriya abafite nka za telefone biba birimo, arabakoresha version ya hub, ntabwo ariyo nakoresheje. Niyo mpamvu ngira ngo tuze gukurikirana byose birahura, ariko hari igihe ibika bidahura. Navuga igice gika cya 2 wenda ndakaba ari mu gika cya 3 bitewe n'abanditse. Nakoresheje version ya Shekina. Ubwo rero ababa bafite Shekina bo twajyana direct, abandi bo byasaba ko bareba, ariko nkaba mwifuza ko nabasaba ko abafite telefone birimo mwagenda mwandika ibika mukaza kubireba mugeze mu rugo, kuko ibikanagerageje kubishyira kuri projecteur tukurikirane twese tujyane, kandi wa muco wacu tugira wo kwandika ndagira rwose ngo tuzawugarure
ndetse tubyumve kugira ngo tujye tubisubiramo. Nta kindi twakoze uretse gusubiramo umuhanuzi mw'iki kibwiriza cy'umuhanuzi yabwirije, imikorere y'umuhanuzi w'ukuri. Nkaba rero ntayandi magambo yanjye ndi bushyiremo, reka twumve ko umuhanuzi yakibwirije n'icyo Imana yashimye ko kiza muri iki cyumweru. Umuhanuzi ku gika cya 55 duhera. Ses yeux ont dit rétrécis pendant qu'il tonnait. Umuhanuzi aravuga ngo amaso ye yari yamaze guhuma cyangwa se yamaze gufatana. Son matelas sur la colline juste au-dessus de la ville de Samarie. Ati amaso yari yamaze guhuma, yamaze gufatana muri icyo gitondo igihe yari ari ku musozi wa Samaria. Turajyana nk'uko umuhanuzi. Je peux voir comment ses mains fermes pourraient parcourir sa barbe grise, le soleil tapa dur. Il n'était pas si attrayant pour attirer les regards. Il n'était pas très beau, mais il avait ainsi dit le Seigneur pour cette nation. Mvumuhanuzi ati uwo muntu ati nshobora kumubona, nkamubona arimo ukuboko kwe gukora mu bwanwa bw'inzu y'imvi, izuba rimucana ku ruhanda. Ati uwo muntu ntabwo il n'était pas si attrayant pour attirer les regards. Ati ntabwo yari umuntu abantu bishimira kureba ku buryo waba umureba. Ati ari umuntu, reka tubivuge neza kugira ngo wenda tubyumvikaneho n'ibyo twasomye. Uyu muntu umuhanuzi ari kuvuga araza kumutubwira, ariko ndabona twahita turangara ntitubigereho. Ni Amos. Nitukoresha Amos ntabwo ari Mose. Bijya kuvuga kimwe ariko ntabwo ari we, ni Amos, umuhanuzi Amos. Uyu muhanuzi Amos kugira ngo twinjiremo neza, ni umuhanuzi wabayeho mu gihe cya Ahabu ndetse na Yeshafati. Umwe ari umwami w'Ubuyuda, undi ari umwami w'Abisirayeli. Noneho Imana igiye kuhahana nk'uko twabibonye, ikoresha umuhanuzi imubwira ibyenda kuba. Ngira ngo niyo mpamvu twasomye ngo kuko ntacyo Uwiteka Imana izakora itabanje guhishurira abagaragu bayo b'abahanuzi ibishwe byayo. Noneho niho twageze, atangira kuvuga uwo muhanuzi witwa Mose. Ati ndamubona, umuhanuzi ari mu mwuka akongera akamubona. Mwumve ko ari kera ariko umuhanuzi we yaramubonaga. Je peux voir comment ses mains fermes parcourir sa barbe grise. Ati namureba uburyo intoki ze zari ziri gukora mu bwanwa. Ati le soleil tapa dur, izuba ryamwishe. Il n'était pas si attrayant pour attirer les regards. Ati yari umuntu abantu batishimira kureba. Uwo ni Amos. Ati nta kintu yari afite cyatuma abantu bamureba. Il n'était pas très beau. Nta nubwo yari mwiza, nta kintu yari afite cyatuma abantu bamureba. Ariko mwumve, haleluya, dukanguke. Uwo muntu udafite ikintu cyatuma abantu bamureba, izuba riri kwica, ubwanwa bwuzuye imvi. Mwumve, muhanuzi ndetse hariya mubona turiya tudomo twinshi yagiye amusobanura neza. Aravuga ati ni umuntu wari wabyutse mu gitondo ndetse n'amazi yo gukaraba yayabuze, ngo yasaga nabi kumureba mu ntoki, ngo n'abantu ntibifuza kumureba. Ngo mais niyongezeho, il avait ainsi dit le Seigneur. Haleluya. Uwo muntu batifuzaga kureba yari afite ni Uwiteka avuze. Haleluya. Bene data, icyo abantu bifuza nicyo Uwiteka avuze. Ntabwo abantu bifuza karavate nziza, ntabwo abantu bifuza inkweto nziza, ipantaro nziza. Abantu barifuza ni Uwiteka avuze. Haleluya. Reka nicyo tujya gushaka. Mwumve muhanuzi. Il était un prophète, il ne souciait pas de l'équipement moderne. Ntabwo yari yitaye kuba afite cya mikoro kirangurura kikajyana kure, ntiyari yitaye kuba yisiza amavuta meza, kuba humura, kuba hinduranya imyenda, umutuku, umukara, umweru. Icyo si cyo yaragamije. Il avait ainsi dit le Seigneur.
yari afite icyo Uwiteka avuze. Ntabwo yiteraga ko afite mikoro zirangurura ngo bamwumve, we yari azi ko afite niko Uwiteka avuze. Haleluya. Il ne s'occupait ni de son apparence. Ntabwo yitaga uko agaragara, niba ari kajoriti, niba atagenda nk'uko bashaka, uko bamure ntiyabyitagaho. Mwumva icyo yitagaho. Il ne s'occupait ni de son accoutrement. Accoutrement narirebye kugira ngo ryari ijambo ryari ryangoye ngo ni imyambarire. Ntabwo yarebaga uburyo bambara ikanzu nziza ifite udushati hano, hari ukuntu amashati bayashyiraho utuntu tw'udukaravate hano imbere. Oya, ntabwo yitaga ku myambarire. Mwumve, que ses cheveux soient bien peignés ou pas. Niba yasokoje, niba atasokoje, ndi gusoma. Ko le regarde ou pas, ko bamureba cyangwa batamureba. Mwumve, il avait la parole du Seigneur. Yari afite ijambo ry'Imana. Et tout son objectif était d'apporter la parole du Seigneur. Haleluya. Ngo intego ye yari yo kujyana ijambo ry'Imana. Nguyu muhanuzi witwa Amosi. Turi kwiga ikibwiriza cyangwa inyigisho ivuga ngo imimerere, imyitwarire y'umuhanuzi w'ukuri. Mw'iki gihe hari abahanuzi benshi, iyo ushizeho ijambo w'ukuri biba bijya kuvuga ko hari utari ukuri. Reka turebe umuhanuzi w'ukuri arangwa n'iki. Nibyo tugiye kureba ngo icyo son objectif ni intego. Umuhanuzi akunda gukoresha motif et objectif, impamvu n'intego. Mwumva intego ye, intego ye yari yo kujyana ijambo ry'Imana. Turi kuri cya 54. Qui était cet homme? Nahise mbivuga mbere kugira ngo tutarangara. Umuhanuzi ariko yabivugiye ku gikatika cya 54. Umuntu ninde? Ninde? C'était Amos, le prophète. Ati yari umuhanuzi witwa Amos, le prophète. Umuhanuzi Amos niwe tugiye kureba. Une personne ride, mais il savait où il se tenait. Ati yarashaje, atagaragara neza, ariko yari afite igihagararo. Yari afite icyo ashingiyeho. Bene data, reka twishingikirize ku Mana yacu. Alléluia. Il savait ce qu'il faisait. Yari yiyizeye, self-confidence. Yari azi icyo afite. C'était un véritable prophète de la parole. Alléluia. Yari umuhanuzi w'ukuri w'ijambo ry'Imana. Niwo dukeneye. Uyu munsi dukeneye n'iki gisekuru cya Laodikiya gifite confusion, gifite urujijo. Dukeneye umuhanuzi kugira ngo atuzanire ijambo ry'Imana. Alléluia. Gikacha 55. Et la raison pour laquelle il était venu dans cette ville était que la parole était venue à lui. Nimwumve, icyari cyamuzinduye kuri rya zuba bamuseka akazinduka yatanyagira vuba. Mwumve icyari cyamuzunduye. Il était venu dans cette ville était que la parole était venue à lui. Hari ijambo yari yumvise ryari ryamugezeho. Mwanuzi, reka dukomeze shinshiramo amagambo yanjye. Et quand la parole du Seigneur vient à un vrai serviteur, ngo kandi igihe ijambo ry'Imana rije ku mukozi wayo w'ukuri, ku mugaragu wayo w'ukuri, il doit aller sans tenir compte des circonstances ni des difficultés. Haleluya. Agenda atitaye ku bindi bintu, atitaye no ku ngorane aza guhura nazo. Iyo utangiye kureba ingorane atari ku ibingibi, ibi mfite, ndakamuga, sinzi gusoma, ndashaje, ugatangira kuzanizo, ntabwo ari Imana yaguhamagaye. Iyi Imana yaguhamagaye nta kindi witaho. Mwumva no muhanuzi, il doit aller de toute façon. Uko byagenda kose aragenda. Mwumve, qu'il soit préparé, ntabwo abanza kuba yiteguye, qu'il en ait envie, ko bishaka, qu'il le veuille, ko bishoboka, que sais-je encore, n'ibindi ndavuga, il doit y aller de toute façon. Mwumva umuhanuzi,
umuhanuzi ntabwo abanza gusaba ibindi bintu araza kuhagera. Ntiyita ku mafaranga, ntiyita ku cyubahiro, ntiyita ku bindi. We arebe ariko se hari icyo numvise, ese mfite message. Yamara kubona afite message akagenda. Igika cya 55, c'est Dieu qui parle, il faut qu'il apporte son message. Ni Imana yavuze, wike nukugira gute, nukujyana iyo message. Il n'y va jamais pour, il n'y va jamais pour de l'argent. Ntabwo umukozi w'Imana w'ukuri, umuhanuzi w'ukuri, ntabwo agenda ngo bamuhembe. Ariko biki gihe cya Laodikiya nukubanza kuguha ordre de mission, bakuzuza imodoka essence, bakaguha byose, nicyo ujyanye. Iyo ufite icyo ujyanye, ibyo ntibikureba. Reka turebe umuhanuzi dufite mu iki gihe. Turagira ngo turebe, hari abahanuzi benshi turaza kuwagera, ndetse nituza kubisoma turabona ko mu icyo gihe abantu bari baravuye ku ijambo ry'Imana bakurikira ibinyuma byabo. Noneho iyo abantu bavuye ku ijambo ry'Imana bagira abahanuzi benshi, ariko ijambo ry'Imana riza ku muhanuzi umwe mu gisekuru. Turaza kuhagera. Il n'y va jamais pour la popularité. Dore ikisha abantu benshi abakozi b'Imana. Ndajyayo ngo abantu bamushime, agire abayoboke benshi, agire la popularité, ni kumenyekana. Mwumve. Il n'y va qu'au nom du Seigneur. Abumva igifaransa turi kumvikana. Murebe ukuntu inivako. Nuva agenda gusa mu izina ry'Uwiteka. Haleluya. Reka ducunge iki kibwiriza ndi kugisoma, navuze ni Imana uransubije. Nafashe radio umunsi umwe numva ngo ndi umuhanuzi wa Afrika. Umuhanuzi wa hari umuhanuzi umwe mu gisekuru. Nta muhanuzi wa Afrika, nta muhanuzi wa Amerika, ni umuhanuzi w'isi, n'ijwi ry'Imana mu gisekuru cy'icyo gihe. Haleluya. Nahaboneye igisubizo, Imana ishimwe. Icya 55, et pour une seule chose, il a une mission, il est envoyé par le Seigneur. Afite mission, sinzi mission icyo tuyita mu Kinyarwanda. Afite ubutumwa yahawe nande, yahawe n'Imana. Ntabwo ari ubutumwa yahawe n'umuntu bene data, ntabwo ari lettre d'affectation, ni ubutumwa yahawe n'Imana. Et il est la parole, alléluia, et il est la parole de Dieu parce qu'il porte la parole du Seigneur. Mwumva icyo ari cyo. Uwo mwana uzatubwira ngo gutandukanya intumwa n'ubutumwa birakomeye. Niyo mpamvu il est la parole de Dieu parce qu'il porte la parole. Alléluia. C'est vrai. C'est cela un vrai prophète du Seigneur. Mwumva umuhanuzi w'ukuri turi kwiga. Ni umuhanuzi udatumwa n'abantu, ahubwo atumwa n'Imana, abafite ubutumwa bw'Imana. Amen. Ndika cya 55 tukiri. Mon sujet est la manière d'un vrai prophète. Umuhanuzi ageze noneho ku cyagiye tugiye kuganira uyu munsi. Ikigisho cy'uyu munsi, ikibwiriza cy'uyu munsi kiravuga ngo la manière d'un vrai prophète. Ibiranga imikorere, nabisanze mu Kinyarwanda, imikorere y'umuhanuzi w'ukuri. Bene data, turi mu gihe cya Laodikiya, cyuzuye abahanuzi benshi. Turakwiye kureba tukamenya ngo mu iki gihe cyacu ko abantu benshi bita abahanuzi. Haleluya. Mwumva impamvu abahanuzi bariho benshi. Imana twabisomye muri Amosi, nta kizakora itabanje kubwira abagaragu bayo b'abahanuzi. Kubera iryo jambo munyumve tujyane, nicyo abantu bari guprofita ubu ngubu. Guprofita ni ukuboneraho mu byumba by'amasengesho byinshi, abajya kanyarira nta kindi kibajya, reka njye kumva icyo Imana imvugaho. Ndetse wagerayo muri ibyo byumba, ntabwo bategereza ko basoma ijambo ry'Imana, bategereza Joseph Imana irakubwiye. Kubera iki bishoboka? Ni ko Imana yaremye umuntu, itegereza ko azatungwa n'ijambo ry'Imana rivuye mu kanwa k'Imana. Kandi akanwa k'Imana ninde? Ni umuhanuzi. Kubera ko ari uko biri, niyo mpamvu bajya guhiga abahanuzi.
ngiyo ni kamere ka muntu gutungwa n'ibivuye mu kanwa k'Imana. Ni kamere ka muntu gutungwa n'ibisohotse mu kanwa k'umuhanuzi. Ni nayo mpamvu kubera iyo kamere birirwa bajya guhigahiga abahanuzi. Turaza kubibona iyo bigenze gutyo mukava ku ijambo ry'Imana mukarya kurya umuntu, Imana nayo yohereza abo bahanuzi b'ibinyoma kugira ngo baze kukuyobya. Turaza kubibona ku gihe cya Mikaya. Ndihuse umwami w'Isirayeli agiye gutera, abahanuzi 400 baraza bamubwira ngo tera uzatsinda. Ariko ngo aravuga ariko ko mwese muri kumbwira amahoro ni byiza, nta wundi muhanuzi wambwira. Baramubwira, turaza kuhagera, baramubwira ngo hari umusigaye witwa Mikaya, ariko numuhamagara araguhanurira ibibi. Umwami atari ko muntu mujya guhamagara. Noneho ngo uwo bamutumyeho, mbabarire, uwo batumye kuri Mikaya agezeyo abwira Mikaya bakundumyeho, ariko uramenye Mikaya, nugerayo nawe uhanura ibyiza, nuhanura ibibi ngenda kwitaka. Aramusubiza ngo njyewe Mikaya ndavuga ibyo Uwiteka ambwiye. Haleluya. Mikaya ngo agezeyo aragenda aramubwira ati mwana uratera, ariko nutera ukagerayo baragutsindayo. Mikaya twavuganye iki? Nakubwiye kuhanura ibyiza. Ngo baramufata bamujyana mu nzu, reka twihute turaza kuhagera. Bene data, dukeneye umuhanuzi ufite ni Uwiteka avuze, udafite niko abantu bambwiye. Haleluya. Akenshi mu madini ugiye kubwiriza kuvuga ngo hano hari iki kibazo ari kiza kubwiriza. Twebwe ntabwo ariko bimeze. Nous avons le Saint-Esprit. Dufite umwuka wera uduhumekeramo ibyo tugomba kuvuga. Niki kikubwira ko ufite umwuka wera? Nukusubiramo umuhanuzi w'igihe cyawe, nukusubiramo umuhanuzi w'ukuri. Haleluya. Iyo mpamvu twaje kuganira ngo twumve umuhanuzi w'ukuri nitumubona. Amena. Reka dukomeze. Umuhanuzi mwandike noneho ikimuranga cyambere arangwa n'ijambo ry'Imana. Nabishyize mu Kinyarwanda, arangwa na ainsi dit le Seigneur. Mu Gifaransa karavugika neza, niko Uwiteka avuze. Ntabwo arangwa nabambwiye, ntabwo arangwa na ndikubona, arangwa na niko Uwiteka avuze. Gika cya 58 tumaze kubona ko turi kwiga la manière d'un vrai prophète, ibiranga umuhanuzi w'ukuri. Icyambere ijambo ry'Imana. Mwandike bene data bashiki bana, Israël était dans une condition rétrograde. Ati Israël turi kuvuga icyo gihe yari iri mu gihe cyo gusubira inyuma. Ces prédicateurs, ababwiriza b'icyo gihe, ces sacrificateurs, abatambyi b'icyo gihe, ainsi que son gouvernement était tout abandonné la parole du Seigneur. Mwumva cyari cyarababayeho, mwumva icyaha bari bafite. Ari ababwiriza butumwa b'icyo gihe, ari abatambyi b'icyo gihe, ndetse n'abayobozi basanzwe, bose bari baravuye ku ijambo ry'Imana. Mwumva icyababayeho. Maintenant il n'aura croyé plus. Bene data, reka turebe mu iki gihe cyacu ijambo ry'Imana ni bande bari kuryumva, ni bande bakiryemera. Mwumva ikika cya 58. Il croyait qu'ils avaient la parole du Seigneur, mais telle voix paraît droite à un homme, mais c'est la voix de la mort. Mwumve bene data, sinzi mwumve ngo hari ikintu cyababaje Imana. Niyo mpamvu muri Laodikiya bavuga ubwo udakonje ntubire ngiye kukuruka. Ukonje bamwihoreye, ariko bari kurwana n'akazuyazi. Akazuyazi mwumva uko kaza. Il croyait qu'ils avaient la parole du Seigneur. Bihoraga biyumvamo, barega gatuza, nous avons la parole. Dufite ijambo. Nimurebe mu iki gihe cyacu, mwana uzaza kubivuga. Abateologiye dufite ijambo, ngewe nari mvuganuzi. Inzira yose nubwo igaragarira abantu ko ari nziza, ariko irabajyana mu rupfu.
kwiga teoloji ni byiza, gusobanura neza ni byiza kuri bo, ku bantu, ariko ngo birabajyana ku rupfu. N'umuhanuzi uri gusubiramo Mika 59. Alors, il n'avait pas besoin des rois pour la prospérité. Ce dont ils avaient besoin, c'était un prophète. Israël mwakiriya gihe abami bayo n'abayobora bari abo ngabo kuri la prospérité, kugutera imbere ku majyambere, bari babishoboye. Ahubwo icyo bari babuze umuhanuzi. Ni kimwe n'iki gihe, amajyambere turayafite, imihanda turayifite, ibintu byose ni byiza, ariko hari ikintu kibura, turabura umuhanuzi. Iyo tubuze umuhanuzi, ni ijambo ry'Imana tuba twabuze. Mika 59. Car la parole du Seigneur, ou l'interprétation de la parole du Seigneur vient à un vrai prophète. Mwumve ngo kubera ko ijambo ry'Imana n'ubusobanuro bw'ijambo ry'Imana buza ku muhanuzi w'ukuri. Utari umuhanuzi w'ukuri ntabwo yasobanura ijambo ry'Imana. Tugende twumve. Icya kabiri, ahamirizwa n'Imana. Umuhanuzi w'ukuri twabonye ko abafite ainsi dit le Seigneur, ni kuwiteka avuze. Icya kabiri, ntarekeraho gusa, Imana iramuhamiriza. Mika 59. La parole du Seigneur vient au prophète et à lui seul. Alléluia. Ndi gusoma nta kintu nongeramo, na hariya nshyira utudomo, niba mbonye ari byinshi ndaza kurangiza, ariko nta kintu nongeramo, inyuguti yanjye ntiyandika. Ngo la parole du Seigneur vient au prophète et à lui seul. Lila jambo seul liravuga ngo wenyine, nta wundi muntu. Ijambo ry'Imana riza ku muhanuzi gusa. Mujyani wa Yesu, reka tube fier, tuza kumva ijambo ry'Imana rinyuze mu muhanuzi. Ntabwo ari ibyakozwe n'abantu. Niyo mpamvu twagombye kubigira umwete, kubishishikarira. Il a la vraie parole, bien que ya Alléluia. Mumfashe bene data, reka dusome ndagenda gahoro. Il a la vraie parole, bien qu'il y a la même Bible que. Mwumva umuhanuzi bose bafite Bibiliya imwe, no mu madini ni imwe, ariko umuhanuzi we afite ubusobanuro buvuye ku Mana. Ndabwo ikidutandukanya ari Bibiliya zitandukanye. Nous avons la même Bible. Iyi Bibiliya niyo bakoresha, no mu madini hose niyo bakoresha, ariko mwumve notre différence. Alléluia. Mu Kinyarwanda bafite akazina keza babiha ubudasa. Ubudasa bwacu ntabwo ari Bibiliya ifunitse neza. Bibiliya ziratandukanye, hari igihumbi, hari ya bitanu, hari ibihu, ni ya miri, ariko mwumve la vraie, twese dufite le même Bible, mais nous avons l'interprétation vient de Dieu. Alléluia. Twebwe dufite ubusobanuro buvuye ku Mana. Ibi ndi gusoma si byanjye, ndasoma ibyanyuze mu kanwa k'umuhanuzi. Voilà notre interprétation. Iyo nibwo budasa bwacu. Reka ubwo budasa tubuyesha. Niba hari ikintu nkunda n'umuhanuzi, niba hari ikintu kinsubiza mu imbaraga, nukumva ko ibyo ndi kuvuga, ibyo ndi gukora biturutse ku Mana direct, ntabwo biturutse ku muntu. Alléluia. Mais la parole venant à lui, Dieu confirma qu'il avait la parole. Imana ntibirekeraho, kuko abantu bose bavuga ni Imana, ni Imana, me Imana irabihamiriza. Ari ikibwiriza cy'umuhanuzi ntabwo twabona umwanya. La confirmation de la commission, ihamirizwa ry'ubutumwa. Sinzi niba nabisubiramo byinshi, ku cyumweru gishize twarafashijwe, twerekwa byinshi. Nizere ko amakayi yanyu mukiyafite, nimwongera kubisoma murabona uburyo Imana ihamiriza umuhanuzi wo mu gisekuru cyacu. Mumbabarire muze kubisubiramo, reka twihute. Ils avaient le plus grand bâtiment, bari bafite amazu meza. Des systèmes religieux
bari bafite uburyo amadini akora neza byiza, et autre chose qu'ils jamais eu. Bari bafite n'ibintu byinshi twebwe tutabona, des hôtels construits partout. Bari bafite ibicaniro hose et toutes sortes de choses, ibintu byose bari babifite. Ariko nimwumve, pourtant nashyize muri rouge kugira ngo mubibone, pourtant il était à 1 million de kilomètres loin de la parole de Dieu. Mwumva ukuntu bibabaje bene data. Bari bafite ibintu byiza, bari bafite ibicaniro byubatse neza, bidesigninze. Muzajye mu nsengero, cyo ndi kubona bari gusoma insengero uko ari nini, uko zifite ibyo barebeho. Ibyo byose bari ku birometero byinshi kure y'ijambo ry'Imana. Bari barahunze ijambo ry'Imana kure cyane. Je pense personnellement que ce tableau correspond très bien à aujourd'hui, selon ce que je lis dans ce livre d'Amos. Umuhanuzi ati uko bavuye ku ijambo ry'Imana, ati n'uyu munsi, reka mbisome ngenda kamwe. Je pense personnellement que ce tableau correspond très bien à aujourd'hui. Ati ndabibona neza yuko n'uyu munsi ariko abantu bagiye kure y'ijambo ry'Imana, nkuko twabisomye muri Amos. Yaba twari dufite umwanya, ariko mwandike muraza kubisoma Amos 1:4. Ikintu bano bantu baziraga nuko bari baravuye ku ijambo ry'Imana. Mwumve, il faut que vous le lisiez quand vous rentrerez chez vous. Mwana uzabivuga mu gika cya 60 ati nimusoma muze gusoma muri Amos murabyumva. Ariko tubigenza, tout le gouvernement, les sacrificateurs et tout avait abandonné la parole de Dieu. Twabivuze ngo ari abategetsi, ari abayobozi, ari abantu bose bari baragiye kure y'ijambo ry'Imana. Ati niko bimeze n'uyu munsi. Gika cya 61. Ainsi dit le Seigneur, atari kumwumva uko Uwiteka avuga, à cause des 3 transgressions. Hano ni muri Amos tugiye gusoma nubwo biri mu Gifaransa, dojide kubiko icyaha cyanyu et même de 4 kubiko ibyaha bitatu byanyu cyangwa bine, je ne révoquerai pas le châtiment, ntago nzaba kure y'igihano, parce que mwumve nashyize muri rouge kugira ngo mwumve, parce que ils ont méprisé la loi de l'Éternel. Bano zaravuga ngo c'est-à-dire la parole. Icyo bari barahunze nuko bari baragiye kure y'ijambo ry'Imana. Ils avaient méprisé et pourtant ils pensaient qu'ils l'avaient. Mwumve ikibabaje Laodikiya bene da. Abantu bari kure y'ijambo ry'Imana, ariko muri bo bazi ko bafite ijambo ry'Imana. Nicyo yaba bavugaga bati nta jambo dufite, ariko bo bakeka ko bafite ijambo kandi ntaryo. Niye mpamvu udafite umuhanuzi nta jambo ry'Imana waba ufite. Gika cya 61. Et qu'ils n'ont pas gardé mes ordonnances et que leurs mensonges les ont fait errer. Diye nshinga ere iravuga kuzerera. Ati bo bagendeye ku binyoma. Twati kuvuga ku bya Mikaya, bagendeye ku binyoma, ibyo binyoma birangije bibagira inzererezi. Mwumve cyabagize inzererezi ni ibinyoma, kakavuyo kinosi. Abantu koko barashaka Imana, abantu barashaka ijambo ry'Imana. Yubona abantu benshi buzuye bari kumva umuntu, ntabwo ari uko baje ari umuntu bashaka, ahubwo bumvaga bashaka Imana. Kuko Imana yaremye umuntu imushyiramo inyota y'Imana. Inyota y'Imana ni kamere ka muntu, ntabwo wayihunga. Ntabwo wavuga ariko ngewe ngo sinizera Imana ngo no. Ndetse umuhanuzi baravuga ngo mu mutima w'umuntu hari abantu basanze hatari akantu, reka twe kubijyamo cyane, ariko ntacyo wakora ngo wunge Imana. Niyo mpamvu ibinyoma by'abantu babigenderamo. Niyo mpamvu mu rugo rw'umuntu usangamo uturago tubamwe abahanuzi. Niyo mpamvu kuri ubu hari abantu babicuruje baranakize. Harimo abashiki bacu, harimo abadamu, harimo abakobwa, harimo abagabo, harimo abasaza bacuruza icyo kintu. Akazi wanyu mugafata ikirago, Imana iravuze ngiye kukujyana muri Amerika, ngiye kuguha haleluya, abantu bagasimbuka. Ibyo binyoma nibyo byatumye abantu bava ku ijambo ry'Imana. Koko ijambo ry'Imana barihinduye ubusa. Turaza kwagera. Icya gatatu, umuhanuzi
niwe usobanura ijambo ry'Imana ubwiru. Twabisomye ngo ntacyo Uwiteka Imana izakora itabanje kubwira abagaragu bayo b'abahanuzi ibihishwe byayo. None bya bintu bihishe, bya bintu byayobeye abantu, iyo bashatse kubimenya hagomba umuhanuzi. Ni nayo mpamvu biruka bajya gushaka abahanuzi b'ibinyoma, Imana nayo ikabihorera ngo bababeshye. Dusome igika cya 62. Voyez-vous la raison? Maintenant, ils commilaient les erreurs parce qu'ils avaient ajouté leur propre traduction ou interprétation à la parole. Reka tujyane bene da, mwumve icyo bakoze. Matayo 15:6. Wenda hasoma. Mwihangane, dusome Matayo 15. Kumvura ya murongo. Matayo 15:6. Matayo haroroshye ni hafi cyane. Numurongo tumenyereye ariko reka twongeye tuwusome. Matayo 15 ni igitabo cya mbere cy'isezerano rishya. Mwumve uko avuga. Nuko ijambo ry'Imana mwarihinduye ubusa ngo mukomeze imigenzo yanyu, mwandyarya. Yesaya hanuye ibyanyu neza ati, ubu bwoko bunshimisha iminwa ariko imitima yabo imbakure, bansengera ubusa. Mwumve, kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Mwumve icyo abantu bakoze. Interpretation. Imana yanga umuntu yisobanura. Imana yaremye umuhanuzi imurema gutyo kugira ngo asobanure ijambo ry'Imana. Ntabwo ari teologiya, ariko ikiyobeje abantu nuko bari kujya gusobanuza bavuye muri za teologiya. Bene data, reka tujye ku muhanuzi w'ukuri, niwe uzana ubusobanuro bw'ijambo ry'Imana. Haleluya. Igika cya 61. Et j'ai pensé que cela correspond à ce jour-ci où beaucoup de gens aiment ajouter leur propre idée à la parole. Ati no mwiyi minsi nibyo kimwe. Atabandi icyo bakora bashaka ijambo ry'Imana bagashyiraho amagambo yabo. Umuhanuzi yakoresheje ijambo ry'Igifaransa nagiye kureba uko byari rinyobeye. Où beaucoup de gens aiment ajouter leurs propres idées à la parole, et nous entrons dans un gâchis. Iriya jambo gâchis nagiye kurireba ko ntabwo nahitaga nyumva. Gâchis. Ariko gâchis bansobanuriye neza muri dictionnaire nakoresheje ngo ni imvange y'ibintu. Abantu bavuye ku ijambo ry'Imana bigira mu mvange, aho bavanga n'ibitekerezo byabo bakavanga n'ubwenge bwabo. Mvuye kwiga teologie, ngiki cyababaje Imana. Quelle réprimande ce prophète a porté de la part de Dieu. Iyo bigenze gutyo Imana nikizana. Imana irababwira ngo ngiye kubahana. Imana yanga interpretation. Bene data, Imana irwanya teologia. Umuhanuzi aravuga ngo ngewe mw'iki kibwiriza ndaza kuhagera. Umuhanuzi aravuga ngo ntabwo numvaga nshaka kubakritika. Gukritika nukubanegura cyangwa kujya gute. Ngo ariko ibyo mukora bindeye gukritika. Umuhanuzi niko avuga. Abantu bati ijambo ry'Imana, abantu bakarishyiramo ibyabo bakarishyiramo ibya reka twihute. Icyakane ntanyuranya n'ijambo ry'Imana. Ni Ikinyarwanda nakoresheje, ntagambanira ijambo ry'Imana. Icyakora murabona ko twese turi kugenda tugaruka ku ijambo ry'Imana. Umuhanuzi w'ukuri, la manière d'un vrai prophète, imikorere y'umuhanuzi w'ukuri ntanyuranya na rimwe n'ijambo ry'Imana. Maintenant, igika cya 63. Amos était un prophète de Dieu, un véritable prophète. Yari umuhanuzi w'ukuri. On le considérait comme l'un des prophètes mineurs parce qu'il n'a pas vécu très longtemps. Ati Amos twafasheho. Yari umuhanuzi bafata nk'umuhanuzi muto. Narebye ku mpapuro ze ntago zigeze kuri 3. Yavanduye ibintu bike, ariko mwumve icyo yarabarushije, mwumve icyo afite nubwo bamwita mutoya. Mais il mit assurément la cognée à la racine de l'arbre. Alléluia. Nagiye kureba icyo bino bivuze. Mettre la cognée à la racine de l'arbre. Nagiye kureba icyo bivuze ko barabigarukamo cyane. Ngo nungufata ishoka ukayiviza neza ku muzi w'igiti. Ntabwo anyuranya n'ijambo ry'Imana ngo arigambanire. Afata ishoka akajya ku muzi
ushatse gutema igiti ukagenda ugatema ahandi hejuru, bigenda gute? Bashiki banje bigenda gute? Kirashibuka. Umuhanuzi rosukuza mama oya, umuhanuzi ntabwo ari sogokuru. Arakubita nyine n'ijambo ry'Imana, arakubita hamwe baguye niho kubita akahavuga. Nibyo bita gufata ishoka ukayikubita ku muziki kumva nyine. Naho kuza ubembereza mama, icyo gihe twarakirenze, mugeni wa Yesu. Igihe cyo kubembereza twarakirenze, reka dukubita ishoka ku muzi. Reka tuvugisha ukuri, umuhanuzi ntanyuranya n'ijambo ry'Imana. Niba ijambo ry'Imana rivuga gutya ni gutya, ndarigenderamo. Ariko twasa ngiri hano bene data bashiki banjye, ntabwo dusa n'amadini. Hari abantu benshi ugasanga bafashe ikirago bari gusenga, umwe wa hano umuki urasenga iki? Nous devons connaître à la racine de l'arbre. Twe dufite ikinyuranyo. Cyetse niba utarabyumva, niba udafite umuhanuzi uri kure y'ijambo ry'Imana. Naho kuvuga ngo ariko twese turi bamwe, hari aho twigeze tujya, umuntu atangiye kugira ngo tuganirize, aratangira ngo ariko ngo twese turi bamwe, ngo dufite ijambo riba. Ndashima meneda umushiki wacu umwe yarambwiye ntabwo turi bamwe. Abivugira ku mugaragaro, ntabyo kumubembereza ngo kugira ngo twumvikane, ariko ngo burya ngo twese ngo turasenga Imana. Oya, tuvugishe ukuri. Niba udafite umuhanuzi ngo umenya ijambo ry'Imana riri kuva, warayobye. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo umuhanuzi nakanwa k'Imana. Twabisomye ngo nta kimana izakora itagize gute bene data, itanyujije ku bagaragu bayo b'abahanuzi. Reka rero tube nk'umuhanuzi, ntabwo twanyuranya n'ijambo ry'Imana. Mwumve igika cya 63, il vit avec l'incidi le Seigneur. Alléluia. Bene data, nutazi igifaransa kakanda kajyane, vivre avec l'incidi le Seigneur. Biravuga ngo uko ni kuwiteka avuze. Alléluia. Ngo kubera iki? Car l'onction de Dieu était sur lui pour rapporter l'interprétation correcte de la parole de Dieu. Ati kuko umwuka w'Imana bamuriho kugira ngo atange ubusobanuro bw'ijambo ry'Imana. Ntabwo ari theology imwuzuye. Bene data, niba tuza hano, reka tugire igihagararo, reka dushikame ku ijambo ry'Imana. Turishikamaho dute? Dushikama ku by'Imana yanyujije mu muhanuzi w'igihe cyacu William Marion Branham. Alléluia. Gika cya 70, il savait ce que Dieu avait promis de bénir. Numva kandi kambabaje hano. Umuhanuzi yabagazi k'Imana yateguye gutanga umugisha. Mais comment les gens agissent avec la bénédiction? Ariko icyamubabazaga nukunda abantu bari gukinisha uwo mugisha Imana yabahaye. Dufite umugisha uko turi mu gisekuru cya nyuma kiri mu muhanuzi wahamirijwe. Ariko iyo tureba uburyo abantu babikinisha biratubabaza. Et à ce jour-là, le diable avait perverti la véritable bénédiction. Mwumve bene data, pervertire, murabona ko nagashyize mu nyuguti nini. Pervertire ni ugufata ikintu cyari ukuri ukagicurika. Imana yaduhaye umugisha, ariko abantu bari gukina n'uwo mugisha bakawucurika bakawucukanura. Reka ducurukure tugira umugisha w'Imana. Haleluya. Umuhanuzi w'icyamubabazaga nuko Imana iki gisekuru cyacu, umuhanuzi wigeze amubaza atari ku muhanuzi, kuba tubwiye ibisekuru 7 twarabyize, ati ni ikihe wari guhitamo? Yuza kuba ufite uburenganzira bwo guhitamo. Abaho nari guhitamo iki gisekuru cya Laodikiya. Ati mbwira impamvu. Yavuze impamvu ebyiri. Icyambere mw'iki gisekuru niwo ubwiru bwose bwahishutse. Ntacyo tukigira ubwiru. Ari byo bajya ngo amayobera matagatifu. Mu itorero ry'umugeni ahari umuhanuzi
nta mayobera amatagatifu abamo. Ngubwo ngo n'ubuyobera, ngo n'amayobera y'ubutatu butagatifu. Mu gisekuru cya Laodikiya byose ariko mu ijwi rya marayika wa karindwi, ubwo bwiru bwose, haleluya, nta bwiru. Imana niduha umwanya, ibyumweru 70 bya Danieli yarabisobanuye neza kubitaho imibare 1200. Si wo mwanya. Nta bwiru, nta bwiru, ibintu byose byarasobanutse. Alléluia. Si l'esprit de Dieu saisit un vrai prophète de Dieu, il va crier avec la parole. Alléluia. Ngo y'umwuka w'Imana afashe umuhanuzi w'ukuri ntaceceka, iri kriye no kugira gute, aravuga nyine avec la parole, ntabwo aceceka ngo byemere. Alléluia. Icya gatanu, ubutumwa bw'igisekuru. Umuhanuzi aba afite message, kandi ubwo butumwa afite n'ubw'icyo gisekuru. Iyo icyo gisekuru kirangiye, Imana izana undi. Reka mbabwire mu iki gisekuru cyacu gitoya cyane, bajya babitwereka kuri shati uburyo turi mu gahe gatoya k'inyongezo. Imyaka 3 n'igice, imyaka 3 n'igice, hagati ya rimwe akantu gatoya ariko bitegurwa ry'umugeni wa Kristo. Aka kantu gatoya rero harimo abahanuzi babiri, nubwo ni barindwi, ni ntumwa n'abahanuzi barindwi, ariko abahanuzi ni babiri, ni Paulo w'igisekuru cya mbere na Branham w'igisekuru cya nyuma, abandi ni ntumwa. Ndagira ngo ibyo tubyumve. Uyu muhanuzi aba afite, si vous êtes un messager, vous avez quelque chose à dire. Alléluia. Ubu ufite icyo kuvuga, ntabwo ari ukuvuga vuzwa, ntabwo ari ukuvuga ibyo uhimbye. Vous avez un message. Abantu baravuga ngo dufite message. Iyihe message venant de qui? Un message ivuye ku muhanuzi. Et si vous dites quelque chose de contraire à cette parole, mwumve, iyo rero utangiye kuvuga ibinyuranye na rya jambo, vous n'êtes pas un messager venant de Dieu. Ntabwo uri umuhanuzi uvuye ku Mana. Ngo tumenye abahanuzi b'ibinyoma n'abafite ubundi butumwa butahawe umuhanuzi w'igisekuru. Umuhanuzi akavuga ngo vous êtes, non icyo gihe n'uburi umuhanuzi w'Imana, ngumva icyo buri cyo, vous êtes un messager de l'alliance d'une quelconque dénomination. Ntabwo rero wikiyita umuhanuzi w'Imana, uri umuvugizi wa rya dini urimo. Ariko ntabwo uri umuvugizi w'Imana, ntabwo uri kwinterpreta iby'Imana. Udini quelconque théorie, wenda uri ikindi kintu, iyita ikindi kintu. Mwumve bene data bakurikiye abo bahanuzi, n'umuvuga butumwa, n'ufite ubutumwa bw'ikindi kintu kitari Imana. Mais un messager de Dieu à la parole de Dieu. Umuhanuzi, intumwa y'Imana, ibifite ijambo ry'Imana, kandi twabonye ko ijambo ry'Imana riva ku muhanuzi. Igika cya 73. Maintenant, ils pensaient qu'ils avaient l'interprétation, ils pensaient, et bien assurément, voyez ce que nous faisons. Ati murebe ibyo abantu bakora, n'ukubitekereza, ariko ntabwo ari ijambo ry'Imana. Bene data, ndagira ngo dukanguke, muze tugume ku muhanuzi, niwe kanwa k'Imana. Alléluia. Igika cya 78. Quand serait-il si lui avait dit, venez maintenant vous joindre à notre organisation et nous vous aiderons dans votre campagne. Mwumve. Ati ngwino wowe uze mu idini ryacu, natwe tuzagufasha. Nicyo kisha abantu mu iminsi. Abo bagira ngo ngwino, twebwe turakomeye, dufite amafaranga, ngwino uze udufashe, natwe tuzagufasha. Nicyo abantu benshi bakurikiye, ariko ntago bakurikiye ijambo ry'Imana. Igika cya 78. Il n'avait pas besoin de leur coopération. Umuhanuzi ntabwo akeneye kwiyunga nabo,
ati nicyo nababwiraga, ntabwo umuhanuzi akeneye kujya kwiyunga n'abo bantu bagambanira ijambo ry'Imana. Ashyira ishoka ku muzi. Il n'a pas besoin de leur coopération. Il avait la parole de Dieu. Nicyo akeneye gusa ijambo ry'Imana. L'onction de Dieu, gusigwa kw'Imana, le temps marqué par Dieu, igihe kigaragazwa n'Imana, il venait avec l'ainsi dit le Seigneur. Alléluia. Agendana ni kuwiteka avuze. Et c'est cela le vrai prophète. Bw'umuhanuzi w'ukuri. C'est de cette manière qu'il voyage, ni gutyo agenda. Il ne voyage qu'avec l'ainsi dit le Seigneur. Agendana n'iki? Na ni kuwiteka avuze. Ntabwo agendana n'amadini. Ntabwo agendana no kwiyunga ngo twishyire hamwe. Twiva oya, agendana na ainsi dit le Seigneur. Ni kuwiteka avuze. Mwumva wa muhanuzi arabivukana. Ndagira ngo turi gusubiramo, ariko bari hano ku cyumweru mwumvise umuhanuzi w'igihe cyacu akivuka ako kanya umuriro uraboneka. Ntabwo abyigira, ntabwo babimuha, ntabaruwa, arabivukana. Mwumve igika cya 70. Le prophète n'est ce messager pour un âge. Munyumve bende data bashiki banje, reka tuve muri Laodikiya, reka tuve muri Babuloni, reka dusohokemo tugira ukuri ngo le prophète n'est ce messager pourquoi pour un âge. Avukira icyo gisekuru. Ntabwo mwumve, Dieu par sa préscience connaît l'âge et il place de son âge là pour dénoncer le péché. Abari kumva igifaransa mumfashe. Ngo Imana par sa préscience. Préscience ni ukumenya ibintu bitarabaho mbere. Ibizi icyo gisekuru, il place son âge là, igashyira nk'umuntu wayo pour faire quoi? Pour dénoncer le péché. Hallelujah. Ntabwo ari ukuza kukubwira ngo ugiye kubona visa. Ntabwo ari ukuza kukubwira ngo ugiye kugura imodoka. C'est pour dénoncer le péché. Nukugira ngaze arwanya icyaha. Nicyo kiduhagaritse hano. Nukurwanya ibyaha gikorerwa mbadi. Ngicyo ibyaha bya ndagira ngo twumve umuhanuzi w'ukuri. N'Imana imushyiraho ikoresheje ibyo izabona bizaba biriho. Ni nayo mpamvu iki gisekuru cyacu cyitwa Laodikiya. Uburenganzira icyo umubwiye cyose n'uburenganzira bwawe. Umuhanuzi era kugira ngo arwanye ibyaha. Haleluya. Cette éclatante ville pouvait-elle le recevoir? Umuhanuzi arabaje atari koko uyu mujyi wimeze gutya, uburenganzira bw'umuntu uzakira uwo muhanuzi? Reka tubyibaze. Pensez-vous que ces femmes-là auraient fait attention à ce qu'il disait? Atabadamu bo muri Laodikiya, imyambarire ibigezweho, mutekereza ko bazakira umuhanuzi nk'uwo? Mwumva umuhanuzi. Pensez-vous que cet prêtre l'aurait écouté? Ati abapadiri b'iki gihe ndabivuga uko biri, murumva bazamwakira koko avuga ubutinganyi? Murumva bazamwakira? Mwumva igisubizo cy'umuhanuzi. Bien sûr que non, monsieur. Ati ntabwo bazamwakira. Bene data, ndagira ngo dusubirane morale, dusubirane self confidence. Kuba turi bake ibisobanuro birigaragaza. Ntabwo bazamwakira. Umuhanuzi yavuze ngo ntabwo uwo muntu uzaza ashyira ishoka ku muzi bazamwakira namba. Igika cya 80. Il n'avait pas de recommandation de la part de l'homme. Nta muntu nta recommandation. Recommandation ni iki?
ni icyemezo. Nta cyemezo afite gituruka ku muntu ngo genda ukora ibyo. Nta cyemezo ngira ngewe cyo guhagarara aha, ndabibabwiza ukuri. N'undi uhagarara hano nta cyemezo agira, nta baruwa, ni Imana yaduhamagaye. Abantu barabizi nubwo buhamya turabufite. Imana yagiye iduhamagara twivuruguta mu byaha, yaba haguruka ujye kungorera. Nta yindi rekomandasiyo, ngewe ndagenda ndakomeza. Rekomandasiyo iri ku mutima n'Imana yanjye. Haleluya. Iyo rekomandasiyo niyo nzazamukana ngende nyerekana, dore ya rekomandasiyo wandokomanze Mana. Haleluya. Iyo duhuye n'ibibazo uhita wibuka kuri ya rekomandasiyo. Buri wese azaho yayiboneye, ntabwo wayihawe n'umuntu. Ahari wayibonye uryamye, urabyuka ubwira umugore ngo mbonye rekomandasiyo ndagiye. Nta nahujya, ndahuzi, ariko uyu munsi haragaragara. Haleluya. Iyo ufite iyo rekomandasiyo uratobora ukavuga, bakakwita umusazi, ari gushaka agasukari. Oya, dufite rekomandasiyo. Ntabwo afite rekomandasiyo iva ku muntu, mais il avait l'ainsi dit le Seigneur. Afite ni kuwiteka avuga. Ibyo tuvuga turabihamya, turabizi, buri wese abyiyiziho. Uhagarara hano adafite iyo rekomandasiyo, nawe yayiboneye, uwo ngose uwanjye. Ariko twifuza kuwaza hano wese yaba afite iyo rekomandasiyo de la part de Dieu. Alléluia. C'est la manière d'un vrai prophète. Il avait l'ainsi dit le Seigneur. Yari afite ni kuwiteka avuze. Iminota yacu ntabwiza kutwemerera. Igika cya 44. Il vit avec l'ainsi dit le Seigneur. Voyez-vous? Voilà la manière d'un prophète. Pas de coopération. Niba ari ikintu kisha abantu ni coopération. Hari umuntu twari turi kuvugana atunga ubungiye nibereye mu Budage. Message byagenze bite? Oya, nabonye abo dufatanya. Pas de coopération. Ni wowe ni Imana yawe. Le salut est individuel. Alléluia. Hatinya. Ntabwo atinya ibyo bamukangisha. Il savait ce qu'il allait affronter. Abazi ko agiye kuzahura n'ibyo bintu. Il savait que tout serait contre lui. Alléluia. Umwanuzi ababizi njyanye ijambo ry'Imana, ariko benshi bazaryemera, bazaba contre moi. Mais il savait qu'on le rejetterait. Yarabizi ko bazamwanga, qu'on le refuserait, ko bazamwanga. Mais il venait au nom du Seigneur. Alléluia. Ibyo byose yarabizi, ariko yaraza ati bazanyange, ntibazabyemere, bazabisuzugure, mais j'ai l'ainsi dit le Seigneur. Alléluia. Iyo umaze kubona ainsi dit le Seigneur, barakwanga, bakakugambanira, bakakuvuga byose, mais ariko urabizi, j'ai l'ainsi dit le Seigneur. Ngiki kidusubiza mu imbaraga, mba nyifite gutya. Haleluya. Niba dufite ainsi dit le Seigneur, reka dukomere Imana yacu amashyi. Nous avons l'ainsi dit le Seigneur. Oh, alléluia. Jésus, mwumve Yesu, Jésus savait qu'il allait affronter le calvaire. Yesu nawe yarazi kazajya ku musaraba, yarabizi. Mais il vit au nom du Seigneur. Voyez-vous? Voilà la manière d'un vrai prophète. Nuko umuhanuzi w'ukuri agomba kubaho. Byose ababizi, ariko akabazi kafite ainsi dit le Seigneur. Icya 86. Il avait la parole du Seigneur pour la nation. Abafite ijambo ry'Imana kw'icyo gihugu. Mais la vraie parole du Seigneur était étrange à ces gens. Mwumve abankurikiye, ariko ijambo ry'Imana ry'ukuri ni étrange. Ubwo ni iki? Ni rishya kuri bo, ntaryo bazi.
Il pensait être très pieux et très religieux. Ati batekereza ko babizi neza cyane. Néanmoins, nyamara, la véritable parole de Dieu leur était quelque chose d'étranger. Bazi ko bafite ijambo ry'Imana. Nyamara ijambo ry'Imana ni étranger. Twakise gisha ariko étranger ni ikintu batamenyereye. Bene data. Igika cya 47. Et il est né de même aujourd'hui. Ati ni umunsi niko biri. La vraie parole de Dieu rendue manifeste est quelque chose d'étranger à beaucoup. N'uyu munsi ijambo ry'Imana rihamirijwe ni babifata nk'inzaduka. Bo niko babibona. Niyo batwita inzaduka. Inzaduka nkoresheje étranger. Ni ikintu tutari tumenyereye. Ibyo bintu ko tutabimenyereye. Kubatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana nicyo tumenyereye. Kubatiza mu izina rya Yesu ko tutabimenyereye ni bishya. Mais c'est la parole. C'est l'ainsi dit le Seigneur. Abantu benshi batubwira bati ya mwatwakiriye tutabatijwe ko tuzaza tugafatanya ariko kubatiza. Mais c'est l'ainsi dit le Seigneur. Ntabwo tugomba kugambanira ijambo kubera wowe. Twakivuze kenshi n'akanwa k'Imana. Alléluia. Amos, c'était la parole de Dieu qui marchait sur la route. Mwumve ngo Amosi yari ijambo ry'Imana riri kugenda mu muhanda. Iyo tugenda dufite ijambo ry'umuhanuzi, ni ijambo ry'Imana riri kugenda mu muhanda. Mwene data mushiki wanjye biha agaciro. Iyo ugenda, c'est la parole de Dieu qui marchait sur la route. Il y marchait ridema, pas à la manière du monde. Yagendaga bamuseka, atagenda nkabo, atambaye nkabo, mais il vit dans la puissance de l'esprit. Alléluia. Ariko yagendaga mu mbaraga z'umwuka. Nguko dukwiye kugenda. Ntabwo ari mu myambarire myiza. Ntabwo ari uguhindura amakoti. Ntabwo ari uguhindura amashati meza. Nous marchons dans la puissance de l'esprit. Tugenda mu mbaraga z'umwuka. Mushiki wanjye, genda mu mbaraga z'umwuka. Uri guhinga, hinga mu mbaraga z'umwuka. Uri mu biro, bamo mu mbaraga z'umwuka. Imana ihungije umugaragu w'Imana. Niba uri mu kazi ndamukunda. Haleluya. Reka tumarishe, reka tugende mu mbaraga z'umwuka. Igika cya 42. C'est de cette manière que vient la parole de Dieu. Nuko ijambo ry'Imana riza. Non pas selon le credo d'une organisation. Ntabwo ari kuryemera ku madini, ntabwo ari ku ijambo ry'Imana riza. Non pas par quelque chose d'afféminé à la chair. Ntabwo ari ibyo ngibyo. Mais elle vient dans la puissance de l'esprit pour manifester Dieu à la nation et aux gens. Riza kugira ngo mu mbaraga z'umwuka ijambo ry'Imana rigaragarira abantu. Reka umucyo wawe umurikire imbere y'abantu. Cela fait une différence. Combien c'est différent. Ati ibyo biduha ubudasa. Ntekereza ko ubudasa nayo ryaba ijambo rikomeye. Ariko ubudasa ni ikinyuranyo. Ibyo biduha ikinyuranyo imbere y'abantu. Nabivuze kare. Nta rwose mugeni wa Yesu. Niba wemera ubutumwa bw'igihe cyacu, wikifatanya n'abatizera mudahwanye. Ngufata karago mupfukame. Mutangire muririmba amakorasi. Iyo Mana duse. Oya. Nuzuye umwuka wera. Ndakubwiye ngo gira ubudasa. Ubudasa ndahandi tubukura mu ijambo ry'umuhanuzi w'igihe cyacu. Niyo mpamvu tuvuga ngo umushyitsi wese
nutemeye ijambo ry'Imana riturutse ku muhanuzi n'umushyitsi. Mbega ubudasa. Igika cya 54. Voilà ce qui ne va pas avec l'église. Avec l'église chrétienne d'aujourd'hui. Dore ikibazo cy'amadini ya gikristo muri iki gihe. Il pense qu'il connaissait quelque chose. Bakwereka ko bazi ibintu najua. Nzutundu. Niko bimere. Byose ndabizi. Akabidemonda. Mais, reka mbakire igika gikurikiye. La Bible déclare que lorsque quelqu'un pense qu'il connaît quelque chose, il ne connaît rien de ce qu'il devrait connaître. Alléluia. Mwumve ce que la Bible dit. Ndabisubiramo. La Bible déclare que lorsque quelqu'un pense qu'il connaît quelque chose, Bibiliya iravuga ngo iyo umuntu azi kwazi ibintu byinshi, il ne connaît rien de ce qu'il devrait connaître. Uko ntacyo abazi mu byo yagombye kumenya. C'est la Bible. Bene data, twebwe dusubiramo umuhanuzi kuko ari akanwa k'Imana. Njyewe ntacyo nzi, ariko Imana yacu byose irabizi. Bene data, nsubiyemo cyane iminota yashira. La difficulté aujourd'hui est que nous sommes près de nous-mêmes. Turiyemera. Nicyo kibazo kiriho. Nous avons tant d'hypocrisie. Dufite kwishushanya. Ta destruction, amashuri za doctorat n'ibindi. Ta de religion, amadini menshi. Et nous ne savons rien de ce qui concerne le salut par la parole de Dieu. Nyamara ntacyo tuzi kubihereranye n'agakiza k'ijambo ry'Imana. C'est ce qui est pitoyable. Pitoyable ni ukuvuga iki? C'est ce qui est pitoyable. Ati icyo nicyo kibabaje ko twiyemera. Ubona yaba twavugaga tuhonya vraiment ntacyo nzi, Mana umpishurire, je connais, najua gusobanura ijambo. Mwumve, icyo nicyo kibabaje. Reka twige humiliation, reka twicishe bugufi imbere y'Imana. Imana nizi byose. Haleluya. Imana iramuhamiriza. Twakivuze. Maintenant la parole d'Amos fut confirmée par Dieu à ce jour-là dans leur jour. Muri icyo gihe cya Mose, ntabwo ari Mose ni Amos. Muri icyo gihe cya Mose, muri iyo minsi ye Imana yaramuhamirije. Mu gihe cye Dieu confirma la parole d'Amos comme il avait la parole du Seigneur. Imana yo izanye ijambo ryayo irarihamiriza. Simbisubiramo cyane. Ku cyumweru niba waraje, niba utaraje ufate YouTube cyangwa kuri WhatsApp ubyumve neza, wongere ubyuze. Umuhanuzi w'igisekuru cyacu yarahamirijwe. Kuvuka iriya nkingi y'umuriro ninde yagiyeho? Yagiye kuri Paulo nk'umuhanuzi w'igisekuru cya mbere, ijya no kuri Branham nk'umuhanuzi w'igisekuru cya nyuma. Ibindi wahamirijwe nande? Yesu uvuga ngo ndi umuhanuzi. Bene data, s'il venait chez nous, umuhanuzi atari kuwa Mose, s'il venait chez nous cet instant même, à Genone, pensez-vous que notre nation et notre peuple le sauveraient un homme comme ça? Numva ko kabazo. Ati uriya Mose wari umeze kuriya, arwanya amadini, arwanya abantu banyuranya n'ijambo, uwamuzana none abantu bamwemera. Icyo umuhanuzi yabazaga, pensez-vous que les baptistes, ndabivuga uko biri, aba baptiste koko bamwemera, les méthodistes bamwemera, les presbytériens bamwemera, les pentecôtistes bamwemera, les catholiques le sauvaient Amos koko bamwakira neza atyo? Mwumva igisubizo, non monsieur, il ne le ferait certainement pas. Icyo dushaka bene data, niba Imana yaragutoranije guma mu mwanya wawe. Naho kureba abantu ngo bazabyemera, ntabyo bazemera, keretse abafite imbuto muri bo. Kubera ko tutabazi niyo mpamvu dushakisha hose, ariko si benshi bene data.
bene data reka dukomeze. Transportologiste au moment, mwumve, transportologiste un moment et amenons-le ici pour une minute et voyons si on le recevra ou pas. Atereka tumuzane gatoya turebe ko bamwemera. Voyons simplement si aujourd'hui nos églises le recevront. Dini yacu y'iki gihe azamwakira. La première chose qu'il fait, c'est qu'il ne serait pas d'accord avec chaque organisation parce que chacune est contraire à la parole. Ntabwo Mose nazi cyambere ntari bwumvikane n'amadini kubera ko ari kure y'ijambo ry'Imana. Ese bazamwakira? Ainsi il mettrait à pièce chaque dénomination, amadini azayashyira ku ruhande, chaque credo imihango yabo azayijugunya, chaque doctrine et jeterait cela de côté. Imihango yabo azayijugunya. Icyo bazakora ni iki? Irohayire certainement bazamwanga. Ntabwo bidutunguye. Comment baptisez-vous? Azabanza babaze, mubatiza mute? Quelle est l'évidence initiale du Saint-Esprit? Azaze mwabonye umwuka wera. Ntabwo bazajyana nawe. Pourtant il serait venu ramener l'église à la parole. Nicyo cyamuzanye, car c'est le fondement, niryo fatiro nashyizeho urufatiro. Urufatiro ni ijambo ry'Imana. Buri wese azubaka kuri iryo fatiro ry'ijambo ry'Imana, nta kurigambanira. C'est sur ce seul fondement que Dieu bâtit son église, sur la doctrine des apôtres. Imyigishirize y'intumwa niyo azagarura, ntabwo bazamwemerera. Comme je le disais l'autre jour, il y avait quelqu'un qui parlait du purgatoire. Nous avons dit, reka twongere tugaruke. Umuntu agahaguruka akabwira abantu ngo numara gupfa. Purgatoire, tubyita mu Kinyarwanda purgatori. Numara gupfa bazatanga amafaranga, uzaba ufite ahantu wagiye, ayo mafaranga hagukure agushyira ahandi. Abantu bakabyemera, bakabigenderaho. Umuntu wabo yamara gusarurwa bagatwotiza bagahamagara ngo mumusabire misa imukure muri bene data. Ibyo bintu tubyemere koko? Umuhanuzi ntabwo abyemera. C'est vrai, peu importe ce que cela serait, la parole de Dieu, l'interprétation de la parole, la bonne interprétation vient du prophète. Ibyo muvuga byose mushireho purgatori, muzisobanure, muzigisha abantu, ariko ubusobanuro bw'ukuri buzanwa n'umuhanuzi. Amen. Comment un homme peut-il baptiser au nom du Père, Fils? Arabivuga umuntu koko akagenda akakubatiza mu mazina atatu. Sinzi uko nabivuga. Vous qui êtes éloignés de la parole de Dieu, il vous détruira un jour. Uko muhunga ijambo ry'Imana, urihunge umunsi umwe izakurimbura. C'est ainsi dit le Seigneur, il ne reste rien d'autre pour eux. Nta kindi gisigaye. Niba wanze ijambo ry'Imana uzarimbuka. Vous devez vous aligner sur la parole. Mugomba kuba muri kumwe n'ijambo. Kibwiriza cyo kuwa kane, Imana y'umugisha Rodi, kujya ku ruhande rwa Yesu. Nta rundi ruhande twajyaho uretse uruhande rw'ijambo ry'Imana. Iryo jambo ry'Imana turibona rite? Turibona ku muhanuzi. Iyo tuvuze kujya ku ruhande rwa Yesu, nta kindi ni kujya ku ruhande rw'ijambo ry'Imana. Imana igumugisha mwene data. La raison pour laquelle le communisme est en train d'emballer le pays aujourd'hui, ce n'est pas à cause du communisme, c'est à cause de l'église, c'est à cause des gens. Ibiri kuba ku isi, ibi turi kubona by'intambara ntabwo ari abarusiya, n'abantu bavuye ku ijambo ry'Imana. Nicyo kibazo dufite. Aujourd'hui, ils se nomment chrétiens, ils chantent comme des anges, atubana bigira abakristo, bakaririmba nk'abamarayika, avec des voix exercées et parler avec une telle éloquence qu'on dirait qu'ils sont des achages. Ati bararirimba neza n'utujwi twiza tujyanye hejuru tumanuye tugize gute, mais ils doutent de la parole de Dieu comme les démons. Ndasubiramo n'umuhanuzi ati ariko ntibemera ijambo ry'Imana, bameze nk'amadayimoni. Nayo ntabwo yemera ijambo ry'Imana.
hari twari kubasoma, hari iminota yagiye kuri Mikaya. Abashaka kubasoma ni mu Bami ba mbere ibice 22 umurongo wa 8 kuva ku ibice 22 kuva ku murongo wa 1 kuya kwa 8. Muraza kubona uko Mikaya navuze gatoye ndi kwihuta n'iminota ntagiza kunyemera kwasubiramo, ubwo nabasaba ngo muhandike muze kwasoma mwirebera uburyo abahanuzi b'ibinyoma bateranye bakabeshya umwami. No hano nahageze ndaseka cyane ngo Mikaya amaze kubwira umwami ngo mwami, ikibazo umwami yari afite, yarabwira ko nshaka gutera Abasiriya, ko numva kiriya gihugu tugomba kugifata, mumbwire dukora iki, dutera tuzatsinda. Ahamagara abahanuzi baraterana bati mbabwire umwami nimumubwira ko ikibi arabica, mwese mugende mumubwira kazatsinda. Ahamagara uwa mbere, mwami tera uzatsinda. Uwa kabiri baba 400. Ariko noneho barabazanya ngo ariko uko nta wundi muhanuzi tutahamagaye. Noneho ngo umuntu umwe arababwira ngo nimuhamagare, ni nabigaragaje umuntu witwaga Sedekeya, arababwira ngo umva rero nimuhamagara Mikaya arababwira ibinyuranye kandi bibi mumwihorere. Noneho Mikaya icyo yakoze yaramubwiye ati, yarajya aramubwira ngo Mikaya rero genda ujye guhanura ariko uze kuvuga neza ibyiza. Ati jewe ndavuga ibyo Uwiteka avuze. Yaramubwiye ngo uzatera ariko ntuzagaruka. Noneho amaze kubimubwira bati Mikaya hindura. Hari umugabo umwe wavuze witwa Sedekeya yaravuze ngo nimuhire muri gereza ngo kandi mumuhibe ibyo kurya by'agahimano, baramufunga. Ariko nawe arababwira ati nimumfunge nta kibazo, umwami nagaruka avuye kuri urwo rugamba muzanyice. Il avait ainsi dit le Seigneur. Baratera. Noneho ngo umwami ajya inama aravuga kugira ngo batazamenya. Ngo umwami w'Isiriya nawe yaravuze ngo mugende muteye kandi muhijuriye mwami w'Abayuda mumunzanire. Nta wundi batumye umwami w'Abayuda. None umwami w'Abayuda afata imyenda ye ayihinduranya n'undi mwami. Aravuga ngo ambara imyenda yanjye tujye ku rugamba, niturwana buriya niba ari nge bahiga buri we baza kubona. Noneho ngo bose bahurizaho bareba wa undi wambaye ya myenda, kandi umwami yari yakoze amayeri. Mu gihe cya Rodoki harimo amanyanga menshi cyane, yiyambariye indi myenda. Baragenda bararasa banyire bamugeraho, aravuga ati ntabwo ari ngewe, ni imyenda gusa nambaye. Baramureba basanga siwa, bati turatsinzwe, muza kumusoma izo nkuru. Noneho ngo umwe arafora umwambi we, afora ataza harasa, wa mwamburi karagurikaraga umusanga hahandi yikamufuye aho yiho. Imana ibamugisha. Hamwe yari yihishe, uwo murashe ntiyaramuzi, ariko kuko yarashe ainsi dit le Seigneur, ararasa wa mwamburi karaga uragenda ugera kuri wa mwami umwikubitaho. Ngo baramuzanye bamugejejeyo ahitapfa. Tugume mu ijambo ry'Imana kugeza mu gihe cyo gupfa. La Bible dit qu'il ne voulait pas croire à la parole. Il leur donnait une puissance d'égarement pour qu'ils croyaient au mensonge, qu'ils soient condamnés par cela. Ngo kubera ko bavuye ku ijambo ry'Imana, Imana nayo twasomye ngo ese ari cyaba Imana itagifite mu ntwari. Ati kubera ko bari bavuye ku ijambo ry'Imana nabizana abahanuzi bo kumubeshya. Nibyo dufite mu iki gihe bene data, abantu bavuye ku ijambo ry'Imana. Iki Imana ikora yohereza abanyabinyoma benshi bakuzura kino gihugu cyacu, bagahanura bakakujyana akanyarira. Ariko ikibigutera ni iki? Nuko abantu bavuye ku ijambo ry'Imana. Iyo barivuyeho rero Imana irabwira ngo gaho nimukomeze. Reka nsubiremo mu byumve. Il leur donnerait une puissance d'égarement pour qu'ils croyaient au mensonge et qu'ils soient condamnés pour cela. Mwumve igika cya 207. C'est exactement ce qui se fait aujourd'hui. Ces organisations ainsi que les gens de cette nation, ils croyaient au mensonge pour être condamnés. Niki gituma abantu bari kwizera ubuhanuzi? Ibyo bavuga ibinyoma birigaragaza, ntabwo ari ukujyana muri laboratoire.
ariko kuko turi muri Laodikiya abantu bakaba baranze ijambo ry'Imana, haje umwuka. Muraza kuhasoma uburyo ngo umwe yavuze ngo wambaye umwuka nkajya kumwemeza yuko yemera ibinyoma. Muze kuhasoma turaza kubyumva. Mais si seulement il s'était arrêté pour examiner les prophéties par la parole. Atari ko abo bantu yaba bari bicaye uyu mwanya bakareba ijambo ry'Imana, bakareba umuhanuzi. Twihute. Oh, si Amos était ici, il resterait avec la parole. Niba Mose yaraje none yari kugumana n'ijambo ry'Imana. Amos wacu turamufite ni William Mario Branham, aguma ku ijambo ry'Imana. Haleluya. Agarura abantu ku ijambo ry'Imana. Icyacyenda ni byinshi, wakuramo byinshi, ariko reka dufate ibi. Agarura abantu ku ijambo ry'Imana. Maintenant, il devrait vous ramener à la parole. Ikikubwira umuhanuzi w'ukuri nicyo turiho, nuko agarura abantu ku ijambo ry'Imana. Mais nous avons nos docteurs d'aujourd'hui, ariko dufite abateologie b'uyu munsi, ont apporté aux gens un enseignement qui ne repose pas sur le fondement de la parole de Dieu. Ariko abantu dufite abigisha b'iki gihe bari kuzana ibintu bidafite base, qui ne repose pas, bidashingiye ku ijambo ry'Imana. C'est ce que Amos leur disait. Vous commencez à m'abwiye. Dieu que vous prétendez, Dieu que vous prétendez connaître est celui qui va vous détruire. Alléluia. Nimwumve, iyo mana mugenda muvuga mubeshyera ni nayo izabasenya. Ndigusubiramo. Le Dieu que vous prétendez connaître est celui qui va vous détruire. Banyamadini, bantu bo mwisi, iyo mana mubeshyera nizabashanya gusa. Amen, nizabarimbura. Gika cya 233. Nous avons enseigné un faux purgatoire. Ati twigisha abantu ngo hariho ngo purgatori. Nous avons enseigné un faux baptême. Abantu barigisha umubatizo w'ikinyoma. Tout est faux, ibyo byose ni ibinyoma. Faux ni ibinyoma. Nous c'est pas là de l'original. Ni ibinyoma bidukura ku ijambo ry'umwimerere. Imana igumujya mwene data. Ati ibyo bya purgatori, ibyo byo mwibatizo ipfuye, nibyo bidukura ku ijambo ry'umwimerere. Ariko umugeni wa Yesu, reka dukomeze ku ijambo ry'umwimerere. Écoutez, nous nous sommes écartés du fondement de la parole et nous sommes posés sur le fondement d'une dénomination. Numve, twavuye ku ijambo, urufatiro twavuye ku rufatiro tw'ijambo tujya ku rufatiro rw'amadini. Nicyo kiriho ubu ngubu. Bene data, mugerageze muganire n'abantu mwumve. Arakubwira ati ibyo uvuga, reka nihute nze kuhagera. Osito 233 mukanote kariya gaka kiragika mu kinote. Mwumve. Aussitôt que l'église s'organise en une dénomination, elle s'écarte de la parole à l'instant même. Abanyumva mwumve. Igihe cyose icyari itorero ryiyoruganije ryigize idini, icyo gihe ritari hunga ijambo ry'Imana. Ngira ngo abari abantu mwese twakurikiye ku cyumweru twarabyumvishe. Il y a qu'une seule chose. Mwumva inama umwana uzatugira. Bashiki banje mukanguke mwumva inama turi gusoza mwihangane. Retournez juste à l'endroit d'où l'on s'était écarté du chemin. Ni mugaruke mugera wo mwahungiye ijambo ry'Imana. Banyamadi bene data bashiki banje, ni mugaruke, retournez à la parole. Ndi kugika cya 233 ngiyi inama. Reka tugaruke ku ijambo bene data bashiki banje, reka tuzanye tugaruke ku ijambo. Umhanuzi, prédicateur m'a parlé disant, ntabwo ndi gukone ngo ariko umuntu umwe ngo imera mubwiye yaje kuri Branham. Avuga ngo Frère Branham, ibyo ubwiriza ndabyemera n'ukuri, ariko Frère Branham ngiye nkabibwiriza banshyira hanze uwo munsi.
reka mbisome mwihangane ku minota nk'itanu nza kurenzaho. Un prédicateur m'a parlé disant, frère Branham, dit-il, regardez, je sais que là-dessus vous avez raison, mais dit-il, ati ndavuga rwose frère Branham ibyo ubwiriza ni ukuri, mais si je prêchais cela ariko ngiye kubyigisha ma dénomination me boutera dehors. Ati frère Branham ibyo uvuga nibyo ariko mbibwirije banyirukana uwo munsi. Mais je me chasserai aussitôt de l'église. Bazanyirukana mwidini. Il a dit, je ne pourrai jamais prêcher une autre sermon. Ati rero uwo munsi sinagaruka ku gicaniro, nabwiriza uwo munsi bikaba birashize. Koti ryanjye narishyira he, narisohokera he, mwumve. Umva jeudi, umva frère Branham, prêchez cela de toute façon. Alléluia. Uko biri kose genda ubivuge, bakora ibyo bashaka. Adivienne que pourra. Bashiki banje, basaza banje, muze bene data, muhaguruke tugende tubivuge. Batuvuge uko bashaka, batwita amazina bashatse, batugira uko badushatse. Prêchez cela de toute façon. Bibwirize, genda ubivuge. Igika cya nyuma nashoje. Ce qu'il nous faut aujourd'hui, mwumva icyo tureba. Umuhanuzi aravuze ngo laisse-moi terminer en disant ceci. N'umuhanuzi ntabwo ari jyewe nubwo duhuje. Timureke ndangize mbabwire ibi. Maintenant je vais terminer, ngiye kurangiza. Ce qu'il nous faut aujourd'hui, c'est un autre vrai prophète. Alléluia. Ikidukwiye none n'undi muhanuzi w'Imana. Oh, alléluia. Il nous faut un homme. Dukeneye umuntu. Alléluia. Ubwo butumwa nubwo buvubwa n'abantu ariko bakorerwamo n'Imana. Alléluia. Il nous faut un homme à qui viendra la parole de Dieu. Icyo frère Branham atavuze niki? Niki atavuze? Twavuze kuri Amos. Dukeneye umuntu none. Imana ikorera mu muntu. Ntabwo Imana izakorera mu giti. Nta kandi kanwa Imana igira. Nta yandi maboko Imana igira. Uretse ay'umuhanuzi. Nanjye gasubiramo. Alléluia. Oui, frère, il serait le jeté et mis dehors. Naza bazamwanga. Bazamushyira hanze. Jeté dehors. Bazamujugunya hanze. Mais assurément, il taillera une brèche. Alléluia. Naza azaducira icyanzu. Il le fera. Il le laissera s'aimer par les semences jusqu'à ce que les élis la retrouvera. Alléluia. Bene data nimwumve ngo naza bazamwanga, bazamujugunya, ngo ariko azaba ari kuducira inzira. Mwumve ngo kandi ngo il laissera s'aimer par les semences. Azatanga iyo mbuto azayibiba. Mwumva uko bizagenda jusqu'à ce que les élis, kugeza ubwo abatowe la retrouver. Alléluia. Do azatanga imbuto, ariko iyo mbuto ndizamenywa na bose, izamenywa n'intore. Haleluya. Reka dushime Imana yuko turi intore. Intore z'Imana zizamenya iyo mbuto. Ntabwo ari ubuhanga bwacu, twatowe n'Imana isitari yaremwe. Ya ndirimbo ya mbere ntabwo ari ubuhanga nabishyizeho, aho nanyuze ni henshi, ariko nari mfite imbuto. Reka bitunezeze mugeni wa Yesu. Dusoje tunezerwa yuko turi umugeni wa Yesu. Il nous faut un prophète. Ni kugika cya 237. Nous avons besoin d'un homme à qui vient la vraie interprétation de la parole. Dukeneye umuntu Imana izanyuramo agasobanura Imana. Pour que Dieu parle par lui.
et confirme la parole pour la rendre vraie. Nguwo muntu dukeneye umuntu Imana izakoresha kugira ngo ijambo ry'Imana iri ry'ukuri. Bene data turasoje ikibwiriza cy'umuhanuzi, imikorere y'umuhanuzi w'ukuri. Twavuze byinshi, nawe uzagisoma nunacyumva uzabonamo byinshi, ariko twafashe 9. Icyambere abafite ijambo ry'Imana, ibyo twise ainsi dit le Seigneur, ahamirizwa n'Imana, ni usobanura ijambo ry'Imana, ntanyuranya n'ijambo ry'Imana. Ubutumwa bw'igisekuru, abafite ubutumwa bw'igisekuru twabivuze, arabivukana ntatinya, agarura abantu ku ijambo ry'Imana. Haleluya. Reka tugaruke ku ijambo ry'Imana ry'igihe cyacu. Imana yadukunze isi itararemwa. Imana ibaha umugisha. Amen, amen. Reka turirimbe